Ibintu bikomeje kuba gatira nzamba nyuma y'inkuru twabagejeho y'abana babiri b'abakobwa bavaga mu murenge wa Jabana wo mu kereka ka Gasabo aho be baturutse abakobwa babiri bitwa imwe Albertine hamwe n'uwitwa Wase babavanye mu kereka ka Kamunyi bagiye kubakoresha akazi ko mu rugo nyuma babana bakajya banyweshura umugi kugurishwa no guhatirwa kuryamana n'abagabo batandukanye baduhaga ni rumogi banyuru mogi nari ndi mu rugo narishigishije igikoma nuko arangije aramamagara ngo Jessica ngo namubwire nuko tujya mu nzo ngo aho bacomera nuko ndangije ndinjira uwo nyine wase ndangije ndinjira nibwo rero nasanze wose amaso yabyimbye buri gihe nago barara batarunyweye nuko aravuga ngo mabere ya nyoko hita urwiga kurunka nuko nyine bakajya baruma bankubita ibwo nagize natukuye amaso numba mu mutwe hari kuzengera nuko nyine bararuma ndasinda nibwo nameze nk'uri gusinda azana abagabo babiri amumwe arantambanye narakangutse nyine sanga ndi ntabwo nari mbizi kubera rwari rwanyisha n'amaso yatukuye fide n'ibisebe n'ibintu by'ibisebe birangya iyo ndi gukaraba nanadwara hano mu nda nyine kubera iyo ndongoranye hagashira nk'igihe bagiye bandongoreraho bagashyiramo ibintu nyine bya ibintu by'abahungu by'umweru n'ubu ngubu nkozemo mu bintu byaza ubwo twavuganaga n'aba bana ndetse twiniyambaza inzego z'umutekano ubwo uhagarariye irondo ry'umurenge wa Gatsata witwa Karangwa yakiraga aba bana akanabaraza ku kagari ka Nyamugari mu murenge wa Gatsata ndetse akanatwizeza ko mu gitondo ari bugeze aba bana ku buyobozi bw'umurenge wa Jabana natwe akatwemera ko isamu ya z'igitondo twazajyana i Jabana ibyo yabitangaje muri ubu buryo Mere banga se. Mabu kana se. Mu gore. No yamasa cyenda z'ijoro. Mwavuye Jabana sanga. Mwabaga hagana he? Abagahagana uduce twari mu rugo wa ntabwo tuzi hano ntabwo twasohokaga abo mwasohokaga ntabwo twasohokaga ngo tubaze bagenzi bacu hano ni hehe aha leta ndetse mwahageze gute se ni uko badutera abagabo bakombe bakadutera bakadutera aho mwabaga se mwakoraga akazi k'ubuntu ubu mwabaganaga n'abakobwa cyangwa mwabanaga n'abagabo mwabanaga n'abakobwa b'inda y'ijabana mukora iki namwe se mwakora kugura mwarimo hamaze igihe kimwe mu kigo uwo mugabo se yitwa ndirimbo Mm.
byashoboka tukajyana mu gitondo tukajyana aho muri jaba nyine iyo tuvuze ngo turabashyigikiye inzego hari ibyo ziri bugene ariko nawe ubaye uhari nta kibazo nyine ngiye ngo tubone gahunda nta kibazo mu gitondo nka saa moya wahagera kome nimero yawe ko kwita urashyiraho dore w'umurenge cyangwa karangwa yego igikomeje kuba ikibazo cy'ingutu ndetse no guhishira hagati y'ubuyobozi mu gushaka kudahaba abantu ubutabera no kurenganurwa nuko nyuma yaho inkuru twakoze igiriye hanze uyu ukuriye irondo ry'umwuga witwa Karangwa ari nawe wanararanye ababana ndetse akaza no kubatwara mu gitondo mu modoka y'irondo y'umurenge wa Gatsata kuri ubu yahinduye imvugo ndetse n'ibyo yavuze byose muri iryo joro akaba bihakana babazanye ku kagari ka Nyamugari sinzi niba ari nayo babazanye babazanye nyine abana b'abakobwa babiri umuntu abanzanira ninjoro narindi mu muri operationi uwari wabanzaniye ninjoro yari yambwiye ko yabazanye kubera ko banze kugenda ninjoro yanze ko bagenda ninjoro ko bahuriye muri gare ya Nyabugo nka saa tanu uvugana nanjye se ko ntibasubize Jabana tujyana Jabana se ndabikwemerera se oya mbikwemera se mu ruhe rwego ntabwo bigeze bambwira ikibazo ayo madetayi yose urimo mbwira ko bacuruzwaga ntabwo bigeze babimbwira bambwiye ko babaga ahantu bakabana n'abantu b'abakobwa bo banambwira ko ari na bene wabo bati twebwe impamvu twaje hano ni uko banze ko tugenda ninjoro njyewe iryo curuzwa ry'abana iryo ki nake abana bashyizwe hariya kubera ko banze ko bagenda ninjoro ntabwo nakumbura ko umwana acuruzwa nanjye ndi umubyeyi sindi umusore ndi umubyeyi mfite abana mfite urubyiruko ntabwo nakumva ko umwana yahohotewe ku buryo runaka cyangwa acuruzwa ngo mbifate numve ko nta kintu bitwaye ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Jabana bwana Rwamucyo Ruide Gonzague umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana yari yadutangarije ko bugiye gukurikirana iki kibazo aho kuri ubu buyobozi bukomeje gukingira ikibazo uruhande tutabashije gusobanukirwa kuko bose basa naho bitarutsa iki kibazo ni ukuvuga ngo nta kindi kintu usibye kuba bafungiye hariya mu gasa ni ukuvuga ngo nta kindi kintu bigeze bababaza barateye abana baravuga ngo bifitiye itike ngo baratashye bagiye iwabo ni nayo mbogamizi nagize njyewe rwose yo kubikurikirana bivuze ngo muri ribu iki kibazo ntago kiriyo ntawe kigeze kuri ribu ntago bigeze nabo barambwiye batese aba bana bazanye ikirego kuri ribu twanga kucyakira ntago bigeze bacyakira wumvishe impande zombi wakwibaza nimba aba bana bazahabwa ubutabera ndetse n'abakobwa bakaba babasha gukurikiranwa mu gihe abayobozi bo mu nzego z'ibanze bashyikirijwe aba bana ku ikubitiro bakomeje iki kibazo kugitera umugongo ahubwo bagashimangira ko bazasaba urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda ribu kugikurikirana ukuri kuri iki kibazo kwazavahe Janvier Kamanzi Semigabo BTN TV mu mujyi wa Kigali